Uyu mwana w'umuhungu wari ufite imyaka 8 y'amavuko yigaga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ku rwunge rw'amashuri rwa Nyarutovu ruherereye mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza muri aka kanya nta kibarirwa ku isi y'abazima nyuma yo kumira agapfundikizo k'inyuma ku ikaramu kakamuhagama bikarangira kanamuhitanye ibi twabihamirijwe n'umwarimu wari mwamwigisha muri ako kanya turi kwiga isomo ry'imibare ubwo nandi kwandikira end unit assessment abana ku kibaho umwana arakorora koroye ndamusohokana mujyana hanze mugejeje hanze umwana nyine ntangira kumubaza ikibazo afite mu byukuri yancubije yuko ari agafuni ari aka we yakoresheje ijambo ry'agakariso k'ikaramu ko ari ryameze ngo ngubwo naraje mpita mbibwira ubuyobozi bw'ikigo ako kanya buhita mujyana kwa muganga muri poste de sante Gatagara umugejejeyo bama transferi ahita mujyana Nyanza baganga bamwitaho uko bishoboka umwana nyine ahita ava mu mwuka kubyagenze nyuma yo kumva amakuru aturuka ku ishuri aho irisanganya ryabereye twerekeje mu mudugudu wa Bikiri mu kagari ka Ngwa iwabonye kwigendera amarira n'agahinda ni byinshi ku mbaga y'abahateraniye bose bacitse ururondogoro uhereye ku bakuze kugera no kubana burungano rwanya kwigendera yewe n'ababyeyi be bari baherutse bamujyana ku ishuri nk'ibisanzwe bakongera kumuca iryera yamaze gushiramo umwuka ejo yabyutse mu gitondo ari muzima abona igikoma nk'uko umwana nyine ajya ku ishuri abonye icyo kunywa abona n'icyo kurya tuvugana nta kibazo na kimwe yari afite baduhamagaye nyine batubwira ko umwana hari akantu ameze batubwira ko tugomba kujya ku kigo nderabuzima igihe ntaragenda baratubwira bati umwana ageze i Nyanza bati mujye i Nyanza nanjye ntabwo twavuganye narahageze nsanga ashize mu mwuka kumva umwana nta kintu yari arwaye akabyuka ukamutegura akajya ku ishuri ari muzima baguhamagara bakakubwira bati umwana ararwaye ukahagera yenda ugira ngo umwana aracyahumeka wagera ugasanga ashizemo umwuka urumva ko bibabashe amakuru y'urupfu rw'uyu mwana kandi twayahamirijwe n'umuyobozi wungirije w'akarere ka Nyanza ushinzwe imibereho y'abaturage madamu Kayitesi Nadine watubwiye ko agapfundikizo k'ikaramu uyu mwana yamize ubusanzwe katari kanini ko kumuhitana ariko ikibazo cyabaye ko kayobye kakanyura mu mwanya w'ubuhumekero nk'uko nabo babibwiwe n'abaganga twebwe batubwiye ko yakamize kakayoba aho guca mu nzira isanzwe y'ibiryo kagaca mu mwanya w'ubuhumeka hanyuma guhumeka bikanga rero uyu mwana ubuyobozi bw'ishuri yigagaho buvuga ko yari umwe mu bana b'abahanga yari wa gatatu mu bana bane bavukana ababyeyi be bakifuza ko hakwiye gusuzumwa niba ntacyo bafashwa nk'abantu bahekuwe n'impanuka yabereye ku ishuri nk'uko wumva umwana aguye ku kibazo cy'ikigo hari icyo badufashije nta n'ikibazo twabigiramo ariko hari ikibonetse nka leta nabo bakavuga ati umwana yari umuntu uzagira akamaro igihugu nabo bukaba ngombwa yuko babibona bakagira icyo badufasha baba batugiriye neza Hirwa Benjamin TV1 mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza